kuryama no kubyuka ni imbabazi z'Uwiteka. Igitondo cyiza cy'umugisha kandi kuri mwe mwese bene data dusangira ifunguro rya buri munsi ku migabane itandukanye y'isi. Insanganyamatsiko y'uyu munsi iragira iti umukoro wawe ni ugutumbira Yesu Kristo gusa. Umukoro wawe ni ugutumbira Yesu Kristo gusa. Insanganyamatsiko yo ku itariki 3 z'ukwezi kwa mbere mwaka 2025 wa gatanu itwibutse ko tugomba gutumbira Yesu gusa. Mbere yuko dusoma ijambo ry'Imana nyirizina, reka turimbane indirimbo ya 74 mu ndirimbo zo gushimisha Imana igira iti jye mfite umukiza unyumvira ku Mana. Niturangiza dusome ijambo ry'Imana.
Haleluya, haleluya, haleluya. Kuri ubu njya ngira amahoro mu mutima, nyahawe na Yesu umukiza wanjye, atemba nk'uruzi ab'isi ntibayazi, icyampa agasanga uyahawe nawe. Bene data, Yesu Kristo ajya atanga amahoro, kandi amahoro atanga ab'isi ntibashobora kuyatanga, ababyeyi ntibashobora kuyatanga, umugabo wawe ntiyayatanga, umugore wawe ntiyayatanga, ariko Yesu ajya atanga amahoro. Reka dusome ijambo ry'Imana riri mu gitabo cyo kubara ibice 21 umurongo wa 5 tugeze ku 9. Haravuga ngo abantu bavuga Imana na Mose nabi bati, mwadukura iki muri Egiputa mukatuzana gupfira mu butayu, wari nta mitsima tuhaboneye, akaba ari nta mazi, kandi tubihiwe n'imitsima. Uwiteka yohereza mu bantu inzoka z'ubusabwe butwika zirabarya, abantu benshi bo mu Isirayeli barapfa. Abantu basanga Mose baramubwira bati, twakoze icyaha kuko twavuze Uwiteka nawe nabi, saba Uwiteka dukuremo izi nzoka. Mose arabasabira. Uwiteka abwira Mose ati, cura inzoka isa n'izo, imanike ku giti cy'ibendera, maze uwariwe n'inzoka wese nayireba arakira. Mose acura inzoka mu miringa, ayimanika ku giti cy'ibendera. Uwo inzoka yariye yareba iyo nzoka y'umuringa agakira. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Iyo umuntu akubitanye n'ikigeragezo kiba gisharira cyane kandi kibabaza ku buryo kumubwira uti senga biba ari nko kumushinyagurira, kandi nyamara nta handi yakijyana. Yemwe no kwa muganga hari igihe ntacyo bamufasha, abaturanyi ahari hari igihe nabo ntacyo bamufasha. Niba ari ikigeragezo kindi cy'uburwayi cyangwa se n'ibindi, umugore we cyangwa se umugabo hari igihe nawe ntacyo yamumarira. Abisirayeli bamaze kuvuga nabi Imana na Mose bati, mwadukuriye iki muri Egiputa mukatuzana gupfira mu butayu, ko ari nta mitsima tuhaboneye, akaba ari nta n'amazi, kandi tubihiwe ngo babihiwe n'iyo mitsima mibi. Uwiteka aboherezamo inzoka z'ubusagwe cyangwa z'ubumara butwika zirabarya. Abantu benshi bo mu Bisirayeli barapfa. Niko gusanga Mose baramutakambira, bemera ko bakoze icyaha kuko bavuze Mose nabi ndetse n'Imana. Bamusaba ko yabwira Uwiteka akabakuramo cyangwa se akabakiza izo nzoka. Mose abibwira Uwiteka, nawe amubwira cyangwa se amutegeka gucura inzoka isa n'izo mu miringa, hanyuma akayimanika ku giti cy'ibendera, ngo maze uwariwe n'inzoka wese yayireba agakira. Abigenza atyo, maze Abisirayeli nabo bahabwa uwo mukoro wo kunambuka bakareba hejuru, bagahita bakira. Niko bimeze natwe bene data, iyo tugeze mu bigeragezo tugashoberwa uburwayi, kwa muganga babuze indwara, amadeni twabuze icyo tuyishyura, arimo kugenda yiyongera muri za banki, ntawo kuyatwishyurira, minerivare z'abana, ibirarane byabaye byinshi. Dukwiye kujya dutumbira mu ijuru, tugatumbira Yesu, ntitugaheranwe n'ibigeragezo tuba ari byo dutindaho, dukomeze gusa kuba ari byo turebaho gusa, ahubwo tujye tuzamura amaso yacu, dutumbire mu ijuru, dutumbire ku musaraba, niho hari gutabarwa kwacu. Rero bene data, mukwiye gukomeza ureba ku bibazo gusa, mukwiye gukomeza ureba ku bigeragezo gusa, aho ujye ufata igihe usenge, wegera Imana, uyibwire ibibazo byawe ufite, uyibwire ingorane zawe ufite, uyibwire agahinda kawe ufite, nayo yiteguye kukugira neza. Kuko ijambo ryayo ritubwira muri Zaburi rivuga ngo, ibyo mu mitima yanyu byose mubisuke imbere y'Uwiteka. Ibyo dufite byose bituruhije, bitugoye,
tujye tubibwira Imana, nayo yiteguye kutugira neza. Ijambo ry'Imana ridufashe kandi ritugire neza mu izina rya Yesu Kristo. Mwakire neza ijambo ryayo. Reka dusenge. Data, mu izina rya Yesu ndakwereka uyu mwene data ufite ibiri kumubabaza, ibiri kumurya, ibimugoye, ibibangamiye ubuzima bwe, ibibangamiye imibereho ye, ibyifuzo afite ni byinshi. Umugire neza, umurengere kandi umutabare. Urakoze urakarama, bisenze nizeye izina ko ryawe Yesu Kristo ko hari icyo umukoreye. Urakoze urakarama mu izina rya Yesu Kristo umucunguzi wacu. Amen. Nari kumwe na mwene so muri Yesu Kristo, Bishop Apollinaire Musafiri Gakombe, umushumba mukuru w'itorero The Evangelical Covenant Church of Rwanda ICCR. Mwese mbifurije umunsi mwiza, akazi keza. Shalom shalom.